mbahaye ikaze muri inkuru ikomeye cyane aho President Paul Kagame yakiriye mu biro bye muhungu wa Idriss Deby Itinoye uburaga cyade uherutse kwicwa n'ibikomere by'amasasu ku rugamba yari yagiye kurwanaho n'inyeshyamba ku mugoro w'ukuri uyu wa gatatu tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu muri Village Urugwiro. President Paul Kagame yakiriye Abdelkrim Deby Itinoye umuyobozi w'ibiro bya President w'urwego rwa gisirikare ruyobora cyade by'agateganyo maginga ya Abdelkrim Deby Itinoye waje mu Rwanda nk'intumwa yihariye ya mukuru we General Major Mahamati Idriss Deby uyobora Chad ubu yazaniye ubutumwa bwihariye umukuru w'igihugu w'u Rwanda President Paul Kagame. Nubwo Abdelkrim Deby Itinoye utaruzuza imyaka 30 y'amavuko mu mwaka 2019 yabaye umwe mu bayobozi b'ibiro by'umukuru w'igihugu muri iki gihugu cya Chad bya nyakwigenda Idriss Deby Itinoye, Abdelkrim Deby Itinoye wakiwe na President Paul Kagame asanzwe akurikirana ibikorwa by'ububanyi n'amahanga bw'igihugu cya Chad aho mu mwaka 2020 yayoboye itsinda ry'intumwa zagiye guhura na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu ngo harebwe ko Chad yagira ambasade muri iki gihugu cya Israel. Maginga ya Chad iri mu bihugu byugarijwe bikomeye n'ibibazo by'umutekano muke kuko irimo imitwe itwaje intwaro myinshi kandi irwanya ubutegetsi buriho muri iki gihugu ari nayo yabaye inta ndari komi y'urupfu rwa President Itinoye wari wajyanye n'ingabo ze ku rugamba. Uyu muhungu wa President Itinoye nyakwigendera waje mu Rwanda Abdelkrim yavutse mu mwaka wa 1992 mu mwaka wa 2015 tubabwire ko aribwo yarangije mu ishuri rya gisirikare rya United States Military Academy i West Point muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibiganiro byitabiriwe kandi ku ruhande rw'u Rwanda na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta yewe n'umunyamabanga w'urwego rw'igihugu rushinzwe umutekano ni Preza General Major Nzabamwita Joseph. Nibiganiro bivugwa ko byaganiriweho ingingo zitandukanye kubijyanye n'umutekano. Mwakoze cyane ni wacu Rwanda mu busesenguzi bw'imitse kuri politiki y'umutekano na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. President wa Chad Idriss Deby Itinoye yitabye Imana azize ibikomere. Yarasiwe ku rugamba n'inyeshyamba majyaruguru y'igihugu. Ibi byemejwe kuri uyu wa kabiri n'umuvugizi w'ingabo z'igihugu. Apfuye yarakimara gutorerwa manda ya gatandatu. Yaramaze imyaka 30 ku butegetsi. Jean Damascene Hakuzimana ni umunyamakuru w'umunyarwanda wakoreye ishami ry'umuryango w'abibumbye muri Chad, ubu akaba yiga muri kaminuza ya New Hampshire hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri we, kuba President Deby yishwe arasiwe ku rugamba ntibitangaje kuko yajyaga kenshi ku rugamba. Nabibonye mbyutse mu gitondo natunguwe kuko nari nzi ko akunda urugamba kandi akunda kujya ku rugamba no kurwana n'abasirikare be akabafasha, ariko kuvuga ko yaguye ku rugamba byo ntibyatunguye kuko mu rugamba nyine abantu bararwana. Ni ibintu akunda rero mu mateka ye, akenshi yajyaga ku rugamba akajyana n'ingabo aheruka yo mu kurwanya Boko Haram. Hari igihe nabwo yagiye kurwanya inyeshyamba nabwo atwaye indege. Ni ibintu yakundaga mu by'ukuri kuba yava mu rugamba rero nk'umusirikare wabigize umwuga nk'uko yakundaga kubyivugira, ntabwo byo byantangaje. Nk'umuntu wabaye muri kiriya gihugu rero, urabona haza gukurikiraho iki, cyane cyane ko igisirikare gisa nkaho cyamaze gufata ubutegetsi kandi ni igihugu n'ubusanzwe cyasaga nkaho kiri mu ntambara n'inyeshya? Biragoye kuba wavuga ikizakurikiraho kuko igisirikare cyafashe igihugu nk'uko ubivuze. Muhungu we wari ushinzwe abamurinda niwe wafashe ubuyobozi bw'inama y'igisirikare igiye gukora indibacyuho, n'abarobere cyangwa abo barwanaga nabo baruzuye barahari, abo bavaga mu majyaruguru yari yagiye kurwana nabo kandi ntabwo bari kure cyane y'umurwa mukuru. Uribaza rero uti niki kiri bukurikireho, ukumva biragoye kuba wabisobanura. Ni igihugu kiri hagati y'ibihugu biri mu ntambara, dufite Libya mu majyaruguru, dufite Sudani hirya, dufite Nigeri, harimo ibyihebe byinshi cyane, hari Nigeria nayo ifite Boko Haram, hari Central African Republic nayo irimo intambara. Biragoye ko wamenya ikiri gukurikiraho, gusa ndatekereza ko ibihugu bikomeye nk'Ubufaransa bifite uruhare runini cyane mu miyoborere ya kiriya gihugu biri butekereze cyangwa biri bugire uruhare runini cyane mu kugena ikiri bukurikiraho cyangwa mu gufasha abantu abatuye Chad cyangwa abanye-Chad gutegura ikiri bukurikire urupfu rwa Idriss Deby Itinoye. Uvuze ko ari igihugu cyari gikikijwe n'ibihugu ahanini birangwamo umutekano muke,
ariko se nacyo ubwacyo ntago ari igihugu umuntu yavuga ko cyari mu mahoro ukurikije ibitero by'inyeshyamba bimaze iminsi biba ese izi nyeshyamba ni nyeshyamba nyabaki zirashaka kugira kuki ibikorwa byazo byatangira ryari izi nyeshyamba ziratandukanye ziri mu buryo butandukanye ariko usanga zimwe zigendana nagace runaka kamoko barakariye abayisilamu bari ku butegetsi bamwe ari abakristo barakariye ubwoko buri ku butegetsi bwa Debi bwitwa abazagawa ariko ziri mu bice bitandukanye icyo zikeneye rero nazo ni ubutegetsi zarwaniraga abenshi usanga abana n'abanyu nayo bararwanye bagashwana nyuma icyo bakeneye ni ubutegetsi mu by'ukuri ariko uretse n'inyeshyamba hari n'abaturage nabo ubwabo batishimiye imiyoborere y'igihugu kubera ubukene burangwa muri iki gihugu ndetse na za ruswa ibyo byose ni ingorane ku buyobozi yabo ubwe bumaze gupfa ndetse n'ubuzamukurikira bw'uwo muhungu we ugiye kuyobora mu mezi runaka nka Idriss Deby wari ukomeye muri icyo gihugu noneho ashyizeho umuhungu we ibyo ngibyo ahubwo ntibigiye gutiza umurindi abo bashakaga guhindura ubutegetsi bavuga ko ibyabaye bisa nkaho ari ubutegetsi bugumye mu muryango icyo cyo rwose ntago gishidikanywaho kuko niba se wari umusirikare nawe utoroshye byaramugoye kurwana n'izi nyeshyamba kandi zirari koko nk'uko wabivuze umuhungu we akaba afashe ubutegetsi n'abasirikare biragaragara ko ejo cyangwa ejo bundi atari aho wavuga ngo intambara irarangiye cyangwa iri burari irangiye ahubwo bishobora kuba bibi kurushaho kuko izo nyeshyamba zirahari zira mu nkengero hari Boko Haram mu gice cyo hino hano ku kiyaga cya Lake Chad ibyo byose n'izindi nyeshyamba ziri mu bice bitandukanye kuva za Sudan ibyo byose bishobora gutuma ibintu biba bibi kurushaho ngenekereje uko ndi kubireba hanyuma se uruhare rw'ibihugu bituranye na Chadi rwo rwifashe gute dore ko hari igihe Chadi yigeze no guhagarika umubano na Sudani iyishinja ko yari ishyigikiye inyeshyamba zashakaga guhirika ubutegetsi bwa Idriss Deby hanyuma hakazamo nanone na zira nyeshyamba zituruka muri za Libya biroroshye cyane ko wahita ubihuza kubera ko Idriss Deby mu bigwi bye harimo kuba yaratsinze ingabo za Libya inshuro nyinshi cyane hanyuma zo gucudikana Gaddafi ariko nyuma y'aho Gaddafi apfiriye Libya yabaye igihugu wavuga kitari ku murongo kirimo inyeshyamba nyinshi cyane biroroshye cyane ko inyeshyamba zirwanira muri Libya zihuza n'iziri ku mupaka cyane ko n'izi ngizi zamanukaga ziva ku mupaka wa Libya biroroshye cyane ko bihuza bakagira icyo wakwita nka safe territory cyangwa bakagira aho bakontroling hanyuma Sudani nayo nk'uko wari ubivuze nayo yigeze kuba icumbi ry'inyeshyamba zitari nkeya ntekereza ko n'ubu ngubu bikiri byo hanyuma mu gusoza Filose umuntu yavuga ko Idriss Deby asa nkaho asize amateka cyagase nk'umuntu wabaye muri kiriya gihugu nk'ikintu wumva abanyacadi benshi bazamwibukiraho ni nk'iki Idriss Deby muri iyi myaka n'umusirikare warwanye intambara nyinshi cyane kandi yakundaga kubisubiramo yuko yatanze imbaraga ze kugira ngo bohote igihugu igice kimwe yesu kirabyemera kiranabikunze cyane yari n'umuyisilamu kandi igihugu kirimo abayisilamu batari bakeya bazabimwibukiraho ko yagaruye agakenge n'umutekano mu myaka nabayeyo mu gihe nabayo hari umutekano uwo mutekano uzaba kimwe mu byo bazamwibukiraho ariko mu mateka ye nanone ubukene bw'igihugu ruswa mu gihugu nawe ubwo yigeze kuvugwa muri ruswa ya miliyoni ebyiri z'amadolari kuva mu Bushinwa mu myaka yashize kugira ngo atange isoko ryo gutukura ibitoro ibi byose ruswa gutonesha n'ubukene mu gihugu ibi byose nabyo birajya mu mateka ye asize mu gihugu Filosi ndagushimiye cyane kubwa kanyu ha ijwi rya Amerika kugira ngo tuganire murakoze cyane dikuye abaturage ba Chad bamenye urupfu rw'umukuru w'igihugu cyabo babibwiwe na televiziyo ya leta umuvugizi wa gisirikari General Azem Aguna niwe wasomye itangazo rivuga ko president Idriss Deby yashizemo umwuka arwanira ubusugire bw'igihugu cye ku rugamba Idriss Deby wari ufite imyaka 68 y'amavuko yarasiwe mu mirwano n'inyeshyamba z'umutwe witwa
Front pour l'alternance et la concorde au Tchad, mu majyaruguru y'igihugu. Apfuye yarakimara gutorerwa manda ya gatandatu nayo y'imyaka itandatu. Yaramaze imyaka 30 ku butegetsi. Umuvugizi w'igisirikare cya Tchad yatangaje ko itegeko nshinga n'inteko ishinga amategeko bisheshwe kandi ko ingabo z'igihugu zishyizeho inteko y'abasirikare bo hejuru izayobora igihugu mu gihe cy'inzibacyuho cy'amezi 18. Iyi nteko ikuriwe n'umwe mu bahungu ba Idriss Déby, General Mahamat Déby Itno w'imyaka 37 y'amavuko.